Tirimwe si kabiri napangiwe kwicwa ariko Imana ikajimagara ko gumugambere gito. Mu byitwa gusambana nasambanije abagore barenga 400. Imana jyamwe kuri. Imana yamwe kuri. Kindi muzuka kera mu mubanzi aramaze najyaga nikunda kwita najyaga nita mutokambare. Mutokambare. Ubwo ni waramaze gukizwa. Ubuya uya kera. Najyaga mbyiyita ibyo. Ariko ngeze muri Kristo Yesu nitwa amazina yanjye. Mutokambare se bwashaka kuvuga mutokambare kubera iki? Kubera impfu nyinshi nagiye ndenga. Agiye hari ibimeze nabi. Yego. Murage. Mwinzoga ku rwego nashobora kumara iminsi n'indi mu kabari. Mwinzoga ku buryo mu gitondo uba abandi bakoropa bazaga bati muzamuri ibirenge dukorope. Kandi bigeretse no kurwana. Uzi ko nanywa gipaki n'isigare nke? Ku munsi? Ikavaye ta ifa ifa. Ipaki n'isigare nke. Nagera mu rugo nkanywa inkono. Kanyanga naranywaga ku buryo nanywaga mbega nkagera muri fanta umunani. Kanyanga iriya kanyanga. Gumva wowe watekereza gumva kuri muzima mvuga mvuga nta. Gusa urumva umuntu nyine umuntu kuba witeka ni ubwenge ariko yewe yavuze. 28 28. Aba maze kugira umuntu iti dore kuba witeka ni ubwenge kandi kuva mu byanjye kukujijuka. Umuntu ukiri mu byaha barinjije. Ya. Umuntu udafite kuba witeka nta bwenge abazi. Ubwo rero narawe nyine. Nicyo cyari igihe cyanjye nyine cy'ibyaha na Satani wari undi. None se iminsi ni mu kabari. Amafaranga wakoraga he? Buriya Satani ifite abakozi kandi n'Imana ifite abakozi. Imana ikorera mu bantu ariko na Satani igakorera mu bantu. Hanyuma rero iyo Imana igufiteho umugambi mama wawe ataragusama Satani itangira gushaka ibitero byo kugira ngo utazavuka. Ni ukuvuga ngo uhigwa utaranabaho. Noneho inda yamara kugeramo ugatangira ugahigwa inda ivimo bikarangira byanze ukazavuka ugahigwa none uru ruhinja. Noneho mpaka kugenda ukura abanzi Satani ikoreramo cyangwa se abandi barwanya umugambi w'Imana ku bantu b'Imana nibo bagenda bakora iki baguhiga. Izo nizo mfuri nagiye ndenga kenshi zitandukanye nyinshi cyane. Reka tubahe ikaze kandi tunabashimire cyane. Iyi ni Hirwe TV. Imana iba yadushoboje kugira ngo tubone iminsi myinshi yo kubaho. Kandi Bibiliya ijya ivuga yuko Imana iturinda kugira ngo tubashe kugwiza imirimo myiza muri Kristo Yesu. Bibiliya rero ijya itubwira n'ibindi byinshi ikavuga ngo kubana kwabo barahugurana kandi ukuriya munsi urushaho kwegerana kwegereza aba ariko murushaho kuhugurana kugira ngo hatazagira n'umwe utazashikira ubwami bw'Imana. Duguhaye ikaze rero. Imana iguhe umugisha cyane. Umutumirwa wacu reka twibwire hanyuma dusenge dutangire. Murakoze ndabashimiye. Nitwa Rusine Emmanuel. Ndi umugabo nyuma mbarizwa mu itorero rya Nyamugari paruwasi ya Gasave muri ADEPR. Nshimiye Imana rero ko mumpaye ikaze. Imana iduhe umugisha. Reka tunagusabe rero dusengere kugira ngo tukomeze yego kandi bize kugenda neza. Imana turagushimiye, uri mwiza kandi uri mwiza abo gutegereza bose. Tugushimiye neza n'urukundo rwawe, tugushimiye umuteguro we mwiza. Niho turarikiye kugira ngo tuze kuri uru rubuga kugira ngo tuganire ijambo ryawe. Ngwino bane natwe rero tugahe ikaze na karibu kugira ngo gahunda zose ziyoborwe nawe, uyobora akanwa kacu n'iminwa yacu ndetse n'ururimi n'intekerezo n'umutima kugira ngo iki kiganiro kigiye gutambuka kizagire umumaro benshi. Mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Uyu munsi rero tujya kuganira n'umukozi w'Imana hano. Ndabizi ni umukozi w'Imana w'umuhanga. Mu byo Imana yamuhaye byose ni umuhanga kandi muraza gufashwa, muraza kubyumva. Ni Imana ibikora ndabizi. Ariko se ni ukubera iki abakozi b'Imana mwese bisaba kujya mu micishe bugufi? Imana ibaha ubwenge, Imana igaha ibiki? Mutinya kwisanzura atari Imana iradukubita? Oya, ijambo ry'Imana niko ridusaba. Isomye ijambo ry'Imana mu migani, igitabo cy'imigani ibice 22 umurongo waho wa 4 haravuga ngo uwicisha bugufi akubaho iteka. Ingororano ye ni ubukire, icyubahiro ni ubugingo. Urumva rero kwicisha bugufi n'itegeko ku mukristo ujya mu ijuru kugira ngo Imana rishyirwe hejuru.
ariko utekereza gute nihe umuntu yagera nibice umuntu yabamo ariko bikasa nko birangiye ntabashe kuzavayo aho hantu bijya bibaho kumuntu yajya hantu nazavuse ndavuga urabona ndavuga ngo umuntu ashobora gusayisha mu byaha akongera gasayisha akongera gasayisha hari hariho ahantu umuntu yagera ntabashe kuba kivuyeyo umuntu ugihumeka abakira amahirwe umuntu ugihumeka abakira amahirwe ariko ubundi hari uko bibirivuga bibirivuga ko umuntu ukora ibyaha nkana na kindi gitambo cy'ibyaha kiba kigisigaye sibyo gutegerezanya ubwoba umunsi w'inkazi umuriro uzarya abanzi b'Imana urumva rero ni ahantu umuntu ugihumeka yagera atabasha kugaruka keretse uwabyanze akanga gukizwa ariko ugihumeka birashoboka ko yakwihana ugihumeka birashoboka ko yakizwa ni ahantu umuntu yagera rero atagarukira Imana kuko hose ni mukwayo none se bitandukanire kuba umuntu atabasha gukizwa nk'ubu wagenewe hari umuntu ashaka gucirwa iteka kiri mu isi yego bibiliya ni ko tubwire dusome ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ni umutima bwiza uko byanditswe na Yohana ibice byaho bitatu umurongo wa cumi n'umunani kuko bavuga gatatu Yohana cumi n'umunani harabisobanuye ushobora gucirwa iteka kandi ukiri inyuma ugihumeka ukigenda gatatu cumi n'umunani uvuko wavuze umwizera nacirwaho iteka utamwizera amaze kuricirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege bivuze ngo ushobora kuba ugenda ariko waramaze gucirwaho iteka noneho ndumva ijuru tuzajyamo turi abantu benshi kuko twarizeye oya kwizera abantu benshi barizera Yesu nta kibazo kitumufiteho yego twaramwizeye yarapfuye yarazutse yatwejeho ibyaha ndumva rero kwizera ntabwo bihagije kwizera ntabwo bihagije kuko iyo usomye hariya mu rwandiko rwa mbere rwa kabiri rwanditswe na Petero igice cya mbere guhera ku murongo waho wa gatanu wenda reka tuharebe urwandiko rwa kabiri rwanditswe na Petero hanyuma mu gice cya mbere umurongo waho wa gatanu uko Petero yavuze rwa mbere kabiri igice cya mbere umurongo waho wa gatanu rwa kabiri igice cya mbere urwa kabiri murongo wa gatanu ibyo aba ari byo bituma mugira umwete wose kwizera mukongereho ingeso nziza muzongereho kumenya mukongereho kwirinda mukongereho kwihangana mukongereho kubaha imana mukongereho gukunda bene data mukongereho urukundo kuko ibyo nibiba muri mwe bikabagwiriramo bizatuma mutaba abanyabute cyangwa ingumba ku byo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo urumva rero kwizera nibihagije nubwo kwizera tukongereho imirimo kwizera Yakobo we abivuga yavuze neza ko kwizera konyine nuko abadayimoni buriya abadayimoni bizeye ko hariho Imana imwe bizera ko hariho ijuru bizera ko hariho na gehinomu hariho n'umunsi Imana izavuga abadayimoni bakajya hehe aho bagenewe nabo barabyizi ibyo barabyizera nyuma kwizera gusa ni uko abantu bapfuye uko ni uko abadayimoni kwizera tukongera kubaha imana ni iki rero ni ukuva hehe mu byaha kwizera ntabwo bihagije nubwo abantu bose bizera ariko kwizera ni ukongeraho n'imirimo mu gihe tugihumeka ariko tutirengagije ko ushobora kwizera uwo munsi wizeye Yesu itorero rikava mu isi cyangwa se ukava muri uno mubiri bitavuze ko utajya mu ijuru ko n'igisambo ku musaraba cyagiye mu ijuru kandi nta mirimo cyari cyakoze ariko nta buryo cyabonye yo gukora icyo kuba cyagenewe nacyo gikora imirimo nk'abandi hanyuma iyo tukiri no twe tugitinze ino ikigaragaza ko twizeye Kristo nk'umwami n'umukiza ni uko twera imbuto zikwiriye abihana bikagenda n'iki na ya mirimo twumvise none se kureka ibyaha biragora ariko birashoboka ni ibintu bigoye ariko bishoboka none se umuntu avuze ngo ngendwa bingoye kureka ibyaha ariko nzihana ngiye kupfa icyo bitwaye akaba ari kavuga hanyuma rero kuko tutazi umunsi ni cya gisambo cyabonye ijuru ku munota wa nyuma yego birashoboka nanjye rero ushobora gushaka ko biri kunanira uyu munsi bikananira pe urabizi ko ibyaha bigorana hanyuma nanjye havuga ati wenda Imana izangira ubuntu nijya gupfa nature nihane nigire mu ijuru oya hacu n'uyu munsi
ntago rero ejo muzihanesho cyangwa ejo bundi ngo ibyaha bikomeje kunanira ntago icyo ngicyo twacyubakiraho kuko Yesu yavuze ngo iki hano yakwa mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mateyo 25:13 yaravuze ngo nuko mube maso kuko mutazi umunsi n'igihe mube maso kuko mutazi umunsi cyangwa se igihe hanyuma urumva rero kuba maso ntago ari ugukanuza yangaye no kubera maso ubugingo tukihana tukava mu byaha hanyuma tukagenda uko Kristo ashaka hanyuma rero kuvuga ngo uzihana ejo n'ejo bundi ejo sahatu hacu ni none hanyuma igisamba amahirwe cyagize yo kubona ijuru gisa nk'ikiryibye ariko nago benshi ariko bazaribona kushobora kuva n'imodoka ikakugonga wavaga ku mugaza kira kibye mwisi ni nkaho kira bega cya bega na amahirwe Imana yagihaye nagura twese ariko twamera ahubwo hacu ni none ukejo nago tuhaza hanyuma rero umuntu wageze muri Kristo Yesu nubwo ibyaha bigoye kubivamo Pawulo yandikiye Abafilipi ibice byaho 4:13 ngo nshobozwa byose na Kristo umimbaraga hanyuma umuntu wese wamaze kubyarwa n'Imana cyangwa se wakire Kristo w'umwami n'umukiza mvuga ijambo rimubwira mu rwambe rwa 5:4 5:4 mvuga kwavuze ngo kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi kandi uko niko kunesha kwanesheje iby'isi no kwizera kwacu ninde unesha iby'isi keretse wizera yuko Yesu ari umwana w'Imana nige wizeye Kristo ko ari umwana w'Imana ukamakira muri wowe umaze kubicara mu gihe ibya kera bishize Yesu uri muri wowe ni wowe ugushoboza kunesha iki iby'isi ntabwo rero wanesha ibyaha kandi ukibiri mu kinyi ubuzima bwawe ari ibyaha nyine none se ngenda ashaka kubaza umuntu areka ibyaha mbere yo kujya muri Kristo cyangwa birekira abirekageze muri Kristo ibyaha kubireka ubireka ruko winjiye muri nde muri Kristo Yesu utarinjiye muri Kristo Yesu ni wareka ibyaha nuba ngo tujya muri Kristo Yesu dufite ibyaha ukugira ngo winjiremo ubanza kubire kubisiga ku muryango yego mvuka ijambo rivuze byakozwe n'umwe 3:19 aravuze ngo nuko mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe ngo iminsi yo guhemburwa kwanyu ibone ko izituruka ku mwami Imana nuko mwihane muhindukire urumva warebaga hirya hanyuma numara kwihanura hindukire nuhindukire uratera umugongo nde satani hanyuma uhindukire rende Yesu wari warateye umugongo kera kubwiki kubwo ibyaha wari urimo iyo uhindukire rero Yesu arakweza kwezesha amaraso n'amazi ye yavuye mu rubavu rwe hanyuma ukimara kwezwa ako kanya ubwo winjiye muri nde muri Kristo Yesu nawe winjiye muri Kristo Yesu afite ibyaha Kristo rero none ko tugeramo tukaba ko tugeramo ngo rumutwigisha kwihana ubwo bishatse kuvuga ngo ntabwo twihanye cyangwa turakwihana ni processes biracyakomeza cyangwa se kwihana bifite ikindi gisobanuro wenda aho ngaho harimo ikindi kintu wenda benshi tudahurizaho ariko wenda bamara kutamenya ubundi twihana rimwe kwihana ni rimwe wabasha kwihana rimwe bikarangira kwihana ni rimwe ariko kwezwa ni buri kanya niba warakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza rero ukagwa mu cyaha runaka cyangwa se ugakora bya bindi ubundi umukristo ntabwo akora ibyaha umukristo ntabwo akora ibyaha ahubwo abigwamo agira impanuka nk'uko waba ugenda mu muhanda urimo kugenda igisiga kikaguca hejuru kikakuniyaho icyo ni icyaha uguyemo utari witeguye ariko ubundi umukristo ntabwo akora iki ibyaha ahubwo agira impanuka akabigwamo hanyuma twa tundi twakwanduza kuko turi mu isi niko guhora tugera gute twezwa ariko kwihana ni rimwe wihana wakira Yesu hanyuma kwa kundi urubarizwa mu itorero uri umukristo uri umunyetorero umuhanuzi uri umuvugabutumwa hanyuma uri utanga igaburo cyangwa se uri habwa uri umuririmbyi bya bindi dukora twebwe burya bari ukwezwa ni ukwezwa mu Heburayo ibice byaho 12:14 aravuga ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa kuko utejejwe atazareba umwami Imana kwezwa duhora twezwa rero ariko kwihana ni rimwe hanyuma ibyo wihaniye ukabitera iki umugongo ese umuntu ashobora kwihana akirinda apfa atarongera gukora icyaha yego birashoboka cyane sure nkoresha icyanditswe yego dore biri kwivuze urwambe rwa 3:3 reka dusome 3 hanyuma ku murongo w'9 umuntu wese wabyawe n'Imana nakora ibyaha kuko imbuto yayo iguma muri we kandi nabasha gukora ibyaha kuko imbuto yo kimenyekanisha abana b'Imana n'abana ba Satani umuntu wese udakiranuka cyangwa udakunda mwene se si uw'Imana karabasha nicyanditswe
udakiranuka wese se umusuye imana byararangiye byaranzu nashaka baririmba nashaka hano dore ngiri kuhera ku murongo wa karindwi haravuze ngo bana bato gatatu karindwi urwa mbere rwa Yohana kugera ku munani bana bato ni hakagira ubayobya ukiranuka niwe mukiranutse nkuko wari umukiranutse ukora ibyaha wa satani kuko yere imbere na mbere satani akora ibyaha iby'umwana w'imana yerekaniwe nibi ni ukugira ngo amareho imirimo ya satani ntabwo satani rero yaba iba mu muntu kandi ngo abakorera iki imana imwemera ariko birashoboka ko yabakorera imana ariko itagera gute itamwemera aha rero niho abantu bibeshya benshi bakayobywa n'ababayobora bazi ngo kubera ko bahanura barondora bigisha bafite amatitire ngo bo ntabwo babayobya nyamara imbuto arizo zagombye kuranga umuntu ko ari iki ari umukirisitu wa nyawe hanyuma umuntu wese wabyawe n'imana rero nakora iki ibyaha cyokora impanuka yaba akakigwamo ariko ahita agera gute yihana niko ijambo ribivuze mu rwambi rwa hano ibice bibiri umurongo wa mbere bana banjye bato mbandikiye ibyo kugira ngo mudakore icyaha icyakora nihagera umuntu ukora icyaha urumva n'imanuka iyo dufite umurengezi kuri data wa twese ari we Yesu Kristo ukiranuka uwo niwe mpongano y'ibyaha byacu nyamara si ibyaha byacu gusa ahubwo n'iby'abari mu isi bose n'imanuka none ubwo umukristo agera ku rwego rwo kudakora icyaha yanyuze mu byagenze bite urakoze cyane hanyuma rero icya mbere kugira ngo ube umukristo hasaba iki hasaba kwizera hanyuma se kwizera byo biraterwa n'iki birazara ikindi kibitera urasoma ijambo ry'imana mu baroma ibice cumi murongo cumi na karindwi haravuze ngo dore kwizera guheshwa no kumva kukazanwa n'ijambo rya kristo mbere yuko wizera urumva ijambo ryizere rigutsinde nirimara kugutsinda rero mu baroma ibice cumi murongo wa cyenda n'uwa cumi haravuze ngo niwatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami ukizera mu mutima we ko imana yamuzuye uzakizwa kuko umutima ari umuntu yizeza akaba ari wo gukiranuka n'akanwa akaba ariko yatuza agakizwa uyu muntu wamaze gukizwa agakizwa icyaha icyaka kindi cya karande mbega kimwe cya kera cy'inkomoko kimwe Adamu yakoze agatandukana n'Imana twese burya turakivukana hanyuma ukimara kwinjira muri Kristo Yesu rero ububaye icyaremwe gishya niko ijambo ry'Imana ritubwira mu rwa kabiri yandikiye Abakorinto Pawulo ibice bitanu murongo cumi na gatandatu na cumi na karindwi aravuga ngo nicyo gituma uhereye none tutazagira uwo dutekereza dukurikije amasekuruza nubwo ariko twatekerezaga Kristo ariko noneho tukimutekereza dutyo umuntu yari muri Kristo Yesu aba ari icyarimwe gishya ibya kera biba bishize dore byose bihindutse bishya bivuze ngo rero umuntu wamaze kwinjira muri Kristo Yesu yabaye icyarimwe gishya uyu muntu rero ategetswe iki Batesalonike mu rwa mbere gatanu cumi na karindwi kugira ngo atazakora cya cyaha wari mumbaza gusenga ubudasiba musenga ubutagira gute udasiba ni icyo ngicyo iyo usenzerera ubudasiba kandi mbere yuko usenga nabwo hari icyo Imana igushakaho migani ibice byaho cumi na bitanu murongo w'umunani haravuze ngo igitambo cy'umunyabyaha ni ikizira ku Uwiteka ariko gusenga k'umukiranutsi kuramunezeza urumva rero mbere yo kuba umunyamasengesho cyangwa se ub'umuhanuzi ub'umuvugabutumwa banza ube iki umukiranutsi umukirisito hanyuma uramu umukirisito ko wakoze iki wamaze kwatura cyacyaha urwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo ibice by'abiri umurongo wa cumi n'icyenda haravuga ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze rwanditswe iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe ngo ariko umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka abanza avuye mu bidatunganye mbere yo kuvuga izina ry'Uwiteka mbere yuko usenga kugira ngo ube umukiranutsi ni uko ubanza kuva hehe mu bidatunganye numara kubivamo rero wamaze kwinjira muri Kristo Yesu utegetswe gusenga ubutagira gute budasiba ariko ugasenga wejejwe kandi bya bindi wihanye ukirinda kuzagera gute kubisubiramo uko niko urwanya intambara yo kwera imwe Paul yavuze ko yarwanya intambara nziza ahubwo se ko mutubwira ngo dukiranuke kandi mujye mutwigisha ko bidashoboka birashoboka rwose ababyigisha ubwo ntabwo umurongo bari munsi nzi niba bibiliya barabonye indi yabo ariko birashoboka gukiranuka kuko gukiranuka kw'imana ni Yesu Yesu niba gutuyemo rero twabonye ko umuntu wese wabyawe n'imana adakora ibyaha kuko imbuto yayiguma hehe muri we bivuze ngo imbuto zose ugiye gukora cyangwa se ugiye kwera ziba ari izo gukiranuka ziba ari izo gukiranuka ntabwo rero wakora icyaha kandi Yesu akurimo burya ujya gukora icyaha Yesu wamutaye yego Yesu akurimo ntabwo ushobora gukora icyaha ntabwo byakunda ntibibaho ntabwo bikunda kuko Yesu arera Yesu arakiranuka Yesu niwe gukiranuka kw'Imana ariko se kajya nkubaza ngo ugiye gutuma abo nkubaza ku giti cyane nta kibazo ni ryari wumvise ko ufite Yesu igihe numvise ko mfite Yesu hanyuma ubundi abantu benshi bibeshya kuri ibi bintu uba ushobora kuza wumvise ko wizera akizeza umutima akatuza akanwa azakizwa ariko abenshi bashobora kuvuga ariya magambo ariko mu mutima atari ko biri
umuntu ashobora kuza akabarizwa mu idini cyangwa se mu itorero abarizwamo abenshi yumvuze idini biteza ibibazo kuko bafite ubuyobe bwa nazo uko bwabigenze ariko ubundi ni amadini hanyuma ushobora kuza ukabarizwa mu idini ariko utari mu itorero kuko itorero ni kimwe idini ni ikindi idini hose duhurira ayo madini yose mubona buryo ni amadini za DPR ni amadini ama restoration ni amadini oya DPR ni itorero na restoration ni itorero nuye nagara ayo matorero itorero ni rimwe kandi riri mu ibanga umuntu wese uri muri Kristo Yesu atakoze icyaha wamaze kumwakira n'umwami n'umukiza niwe uri mu itorero ntago rero abarizwa muri ADPR gusa cyangwa se SADPR ubarizwa muri ADPR niwe umunyetorero cyangwa se muri Zion ngubwo ndi muri Zion birahagije bwo nziranye n'umushumba birahagije ndi umunyetorero ubwo ndi mu gitabo cy'itorero nyine biko babyita itorero itorero ni Yesu iyo mpamvu 21 mu gakiza igitero cya kabiri cyavuze ngo dore imanda ziravuze muze twese dukanguke kuko Imana yashaka ko twese tubiki abere buri muntu mwitorera abohejejwe muri ryo none se ntabwo tubazi se basambana ntitubazi se abasinzi ntitubazi se turabumva abagambana turabazi uyapana kuba mbumva gende ndabazi benshi kandi ugasanga ni ku mirongo y'imbere ntabaririmbyi cyangwa se n'abahanuzi cyangwa batanga n'igaburo ariko hakaba harimo abantu bari mu itorero batanga igaburo ari bazima baririmba ari bazima bahanura ari bazima bari mu itorero hakaba n'abandi nyine barimo kubivanga abo ngabo twagizwe cya kibazo rero yego niryari wumvishe ko ufite Yesu icyo kibazo nicyo warumbajije hanyuma rero njye nyimara kwakira Yesu uwo munsi namwakiriye bamaze kumbwira ko kuko nagiye kugira ngo nyizwe nagiye ahantu mfite ibibazo byinshi bitandukanye byinshi hanyuma yimageze umukozi w'Imana wari umwayeyo ubwo umwuka ndondora ibyaha umwuka andondora ibyaha wari umunsi w'icyumba abantu basengeraga ibyifuzo abantu yigiye nakirijwe jyewe aho hantu nagiye kugira ngo nakire Yesu uwo munsi hanyuma nagiye ahantu hari umunsi w'ibyifuzo none ukuje bagiye kugusengera ku byifuzo mwuka ndondora iki ibyaha ntiyakurondora ibyifuzo oya rondora ibyaha okay nuko Yesu yakoraga umwuka w'Imana nuko akora mbere yuko mubwira inzu mbere yuko mubwira imodoka mbere yuko mubwira umugore mbere yuko mubwira umugabo mbere yuko mubwira bya bindi byose icyambere ni iki ni icyaha banza ukureho icyaha nicyo kigutandukanya n'Imana ni nacyo cyazanye Yesu kuvura abantu ntabwo Yesu yaje kuvura abantu bukene yego Yesu ntabwo yaje kuvura abantu bukene no kuvura abantu kugira ngo babone abagabo babone abagore babone amazu n'ibiki ntabwo ari cyo cyazanye Yesu Yesu yaje kuvura abantu icyaha kiri mu maraso no mu bugingo bwabo iyo mubona iki ubugingo buhoraho icyo cyazanye Yesu hanyuma umwuka w'Imana ndondora iki ibyaha ndabyihana icyo nicyo cyambere maze kubyihana Imana irambwira ngo umwana wanjye ubwo wihana ibyaha nagushakaga nari narakubuze naragutumye urananirana ariko ubwo wihana ibyaha noneho ngukoreye ariko icyambere nguhaye ubugingo wow yego ubwo rero nibwo nakiriye nde Yesu numva ko mwakiriye ni amahoro nari mfite naciye mu nzira mbi cyane ariko aho ngaho nakiriye amahoro n'amafaranga nari naciwe ariko nanyuze hose njya gushaka aya mahoro njya gushaka na bwa butunzi wumve nakora bikundi aho hose nanyuze navuga mpagaritse umutima nibyo nkoze byose bikananirana ariko ngeza mavana amahoro icyo cyangaragarije ko nakiriye nde Yesu na Yesu rero n'amahoro ubwo wabaye mu nzira imeze ite igoye imeze ite mbere yuko wakira Yesu ni mu bintu byinshi bitandukanye byinshi cyane nanyuze mu bintu byinshi bitandukanye kuva mu bwana njye nsa naho narezwe na ba mukadata benshi batandukanye ko umukecuru yaje kutumvikana n'umusaza biza kurangira batandukanye umubyeyi yari umusirikare mu gihugu cy'abaturanyi Bugande hanyuma umukecuru wanjye agirwa inama na mukeba cyangwa se n'abashuti nyine abantu babizeye ko ari inshuti zabo birangira agiye arahuka cyangwa se arahukana hanyuma mu kwahukana nsigara nderwa na ba mukadata cyangwa se mukadata wacu igihe kiza kugera aho gutahuka mu gutahuka rero nza kuza nanjye nahutse kuko nari umwana ngeze mu Rwanda tubaye hano twabagare ya Kimisagara niho nigiye ni buriya na primaire hanyuma igihe kiza kugera na muzehe harataha nawe arapfa hanyuma apfuye ubwo biba ngombwa ko tuza kwimuka kubera yashatse undi mugore biza kuba ngombwa ko twongera gusubira hehe tujya mu cyaro noneho mutara
Tugeze mu Mutara rero naho mbona ubuzima burakaze mu kecuru umva rero atandukanye na muzehe ni je wamugaruye ko twavukanaga na murumuna wanjye turi babiri ariko data afite abandi bana batatu ako ngo ngaho cyane muri bwa buzima bw'umunyangamugayo nta kibazo uri watangira kugirana n'Imana ko gikomeye uya ndagumva ndacyafite cyaha nubundi kimwe kimwe bose ni gihari kandi cyo gihe urumva nari naramaze guca kenge mu kecuru agenda nari muto mu myaka 6 ariko ngo nahuye n'ubuzima ku buryo ndabaye nk'uhumuka inkoni zari nyinshi gukubitwa n'ibiki byose noneho mujinya n'ibiki byose nari mbyibitseho no gusuzugura n'ibiki urumva ibyo abana ni babibura ariko uko ngenda nkura ibya byinshi bitandukanye hanyuma biza kuba ngombwa ko dusubira mu Mutara mukecuru n'igihe wamugaruye agarukana no mu isambu no muri yanzu yacu tubanamo na murumuna wanjye none uza kuba ngombwa ko nsubira hakurya kuko amasambu yarakiriyo byacu byari bikiri hakurya nsubiye rero nibwo naje kugera none muri bya bindi biri speciale noneho bya bindi ariko umve ibyaha nakoze ibyaha byose hari abantu bumva ibyaha bakumva ibintu buno birutubamo hari n'ibyaha umuntu ajyamo kumva tuvuga ati kuri Imana ajyamwe kuri Imana ajyamwe kuri kindi muzuka kera mu mubanzi aramaze najyaga nikunda kwiyita najyaga niyita mutokambare ubwo nawe amaze gukizwa ubuya uya kera najyaga mbyiyita ibyo ariko ngeze muri Kristo Yesu nitwa amazina yanjye mutokambare se ubwo washaka kuvuga mutokambare kubera iki kubera impfu nyinshi nagiye ndenga mu gihugu cy'amahoro hano narezo n'impfu nyinshi za bya bindi satani buriya satani ifite abakozi kandi n'imana ifite abakozi imana ikorera mu bantu ariko na satani igakorera mu bantu hanyuma rero iyo imana igufiteho umugambi mama wawe ataragusama satani itangira gushaka ibitero byo kugira ngo utazavuka ni ukuvuga ngo uhigwa utaranabaho noneho inda yamara kugeramo ugatangira ugahigwa inda ivimo bikarangira byanze ukazavuka ugahigwa none uru ruhinja none mpaka kugenda ukura abanzi satani ikoreramo cyangwa se abandi barwanya umugambi w'imana ku bantu b'imana nibo bagenda bakora iki baguhiga izo nizo mpfu rero nagiye ndenga kenshi zitandukanye nyinshi cyane hanyuma ngeze aho hakurya naje kujya mu bintu byo kunywa inzoga hakurya rero bizi abantu bari inywera za kanyanga n'ibiki hari abaranywa rwose waragiye hari ibimeze nawe mu inzoga ku rwego nashobora kumara iminsi n'indi mu kabari mu inzoga ku buryo mu gitondo uba abandi bakoropa bazaga bati muzamura ibirenge dukorope kandi bigeretse no kurwana si rimwe si kabiri napangiwe kwicwa ariko Imana ikajya impagara kubwo umugambi yari ifite mu byitwa gusambana nasambanije abagore barenga 400 muri Kampala habaye ibintu hano mu Rwanda wenda niyo babikora cyangwa se bihari sinzi ko naje naranabiretse nakibijyamo cyane cyangwa se nakibijyamo ibyo n'inzoga naje mu Rwanda nararetse itabi nararetse uzi ko nanywa gipaki n'isigare nke ku munsi ikavaho itaha ivaho ipaki n'isigare nke nagera mu rugo nkanywa inkono kanyanga naranywaga ku buryo nanywaga mbega nkagera muri fanta 8 kanyanga iriya kanyanga kumva iyo watekereza kumva uri muzima mvuga si urumva umuntu nyine umuntu kubaho iteka ni ubwenge ariko wewe yavuze 28 yaba amaze kubwira umuntu ati dore kubaho iteka ni ubwenge kandi kuva mu byaha ni ko kujijuka umuntu ukiri mu byaha aba ari injiji umuntu udafite kubaho iteka nta bwenge abaze ubwo rero narawe nyine nicyo cyari igihe cyanjye nyine cy'ibyaha na satani wari undi none se iminsi ni mu kabari amafaranga wakoraga he agiye gukora hari igihe wasengererwaga hari n'igihe nawe wabaga wayabonye ugasengera yego ko hari igihe nabaga nagurishije n'inka wari umworozi ubwo habaga inka njye ndumva nshobora kuba narahombye inka zigera mu 8 kandi muri ibyo bintu inka ukayinywera inka 8 indi ukayinywera ukarangira njye ndibuka ko nakubise abantu ngurisha inka ebyiri ndi abo bantu kandi imwe nayiriha asigaye najya mu kabari atarashira nkabona kubisa undi n'ubundi nkagurisha indi kuba witeka ntibabwenge koko kuva mu byaha niko kujijuka
ubwo ntabwo bagufungaga se hariya hakurya asa n'ataba amategeko ariko ahari iyo ufite ayawe ntabwo bagufunga si kimwe n'ahantu hano no kumureba nabi hagezeho gushinja bagutwara urumva rero izo mpfu nyinshi imana yagiye indengera muri byinshi hanyuma aho ngaho muri utwo tubyiniro najyaga nca mu tubyiniro muri Kampala tubyiniro babyina bambaye gusa aho narahanyuze babyina bambaye gusa buri yambaye isuti ya hejuru ariko isuti idatwikiriye amabere ahubwo amabere ari inyuma y'isuti ye aho nagiyemo icyo gihe nari indwanyi mbihe ndwana ariko bitaraba umwuga wo guhemberwa nararwanaga narabyize ariko bitaraba umwuga ku buryo biba umwuga none ari umwuga nkora ariko nawo umwuga wo kurwana mbikora mfite gurupe y'abantu babarara babandi babarara wumve nga babarara nagenderanaga nabo hanyuma aho ngaho urumva iyo twajyaga muri ako kabyiniro ku wa gatanu mu ijoro nyine kuva za saa mbiri gutyo kuzamuka babaga barimo kwishyuza icyo gihe igihumbi indaya cyangwa se umukobwa bahaye umwanya wo kubyina akajya ari akabyina yambaye ubusa isuti iri inyuma iri hano amabere ari inyuma umugabo uri mumwishimira icyo isuti yabaga imaze ni ukugira ngo ashyiremo amafaranga cyangwa se ashyiremo nomero za telefone hanyuma iyo washyiragamo nomero za telefone iyo amaraga kubyina indirimbo wamuhaye niba ari ebyiri cyangwa eshatu cyangwa imwe agiye kwambara bwa bwenda n'ubundi ni ubuce bw'uburyo bw'ubuce icyo ni cyo kinambabaza ni gute wakire kirisito nk'umwami n'umukiza ukaba ugifite ibya satani ukaba ugisa n'abakorera satani ni gute umwuka ukubamo n'uwandi none se tuti twajya aho ngaho bibaho abo bantu babaho baba muri ubwo buzima afite n'umugore afite n'iki bakagenda bakajya muri babaye abagabo bubatse mbese urumva bafite ubuzima biriho n'ubu birahari kandi bashize imyaka myinshi byari ku rwego rwo hasi ubu birakaze ubu birakaze ashobora kuba abona ibimansuro by'abagabo n'abagore si ibyo kuri uriya musaza wo hakurya yarakaye we nta mikino nabikozwa by'ubutinganyi yararakaye kandi ni koko bibiliya bitubuza ijambo ry'imana rirabitubuza reka turebe hano ko ribivuga ariko abumereye n'aho abakozi b'imana umukozi w'imana uyoboye angirikani mu bwongereza ejo bundi yiyamye uganda yiyama angirikani ngo abemerere aravuga ati mugomba kuki mwashyigikiye amategeko arwanya ubutinganyi twebwe angirikani mwumva ukuntu ibintu biri kugenda biba bibi angirikani ntago biriya tukwiye kubyanga ni uburenganzira bw'abantu hanyuma se uburenganzira bw'abantu dusome mu cyanditswe ni uburenganzira bw'abantu muri bibiliya se niko biri bavuga yuko bibiliya yanditswe kera ariko ubu hakenewe noneho ya gahunda iriho yo guhindura bibiliya nyine niba ushaka gukora igendanye n'iki gihe oya njye nasomye ijambo ry'imana kwa petero mu rwa mbere gatanu murongo hepfo ndumva ari wa karindwi haravuga ngo muyikoreze amaganya yanyu yose kuko yitaye kuri mwe hanyuma ugeze mu Baheburayo igice cya cumi na gatatu nuva ari umurongo wa munani niba atari wa karindwi aho ngaho haravuze ngo Yesu Kristo ko yari ari ryari kera yari ari ejo none umunsi ni kare kandi kazaho iteka ryose hanyuma uyu muntu niba yarakire ko Kristo ari we uriho wahozeho uzahoraho niwe ubwiwe ko agomba kumwikoreza iki amaganya yose none se aya maganya ubwo barimo gusenga mu isengesho cyangwa se barimo gusenga mu murongo cyangwa muri hezi niba ari uburenganzira bw'umuntu ariko ndashaka kubaza biriya bintu by'ubutinganyi ni ko umuntu avuka ni umuntu ubihitamo ni satani ese ko tubona bari abantu ari bazima banatekereza rega iyo usomye biri usanga ubwenge ari bwinshi ariko reka mbaze rya rindi ry'ubutinganyi naza kuri taruka tukajya kuri hanyuma mu gitabo cya gatatu cya Mose cyitwa by'abalewi 18 umurongo wa 22 haravuze ngo ntugatinge abagabo ni ikizira 23 ntukaryamane n'itungo ryose cyangwa n'inyamaswa yose ngo ukiyandurishe kandi he kugira umugore cyangwa umukobwa uhagarara imbere y'itungo ngo aryamane naryo ibyo ni ukuvanga ibidahuye abantu barimo kuvanga ibidahuye hanyuma rero uwabikoze ukomeje hepfo abaca kuri ayo mategeko baba bahumanije igihugu cyabo
hanyuma rero ukomeje kuri 24 urumva ko kantu ngo abageze gute abaca kuri ayo mategeko baba bahumanije igihugu cyabo biri muri bibiliya gutegeka hano mu byabare bigitabo cyane kuvuze ko ari barewe 18 murongo wa 22 niho nari imeriye 24 hepfo kukomeza ripitire yabaca kuri ayo mategeko bazahanishwa na gihano ki bajye baterwa amabuye bicwa none twebwe niterambere niterambere uburenganzira bw'uki kumbe barimo barahumanya igihugu n'igihugu twerebwe rero baramaze kwakira Kristo umwami n'umukiza ibi bintu turabyanze mu izina rya Yesu ibintu bikorwa uko bigomba gukora bibiri ravuga mu Heburayo 13:4 haravuga ngo kurongorana kubaho na bose kandi kuryamana ko barongoranye kwe kugira iki kwanduza kuko abahehesi n'abasambanyi witeka zabacireteka mwese kurongorana ni umugabo n'umugabo ni umugore n'umugore oya Paul abisobanura neza mu Rwanda kwandika abakuri no mu Rwambere igice cya 7:5 kugera kwa 5 ibyerekeye ishyingirwa yaravuze ngo ibyerekeye by'umwanyandikiye ibyiza nuko byerekeye ishyingirwa ibyiza nuko umugabo adakora ku mugore ariko kubwo kwirinda gusambana umugabo wese agira uwe mugore n'umugore wese agira uwe mugabo umugabo aho umugore bimukoreye byose n'umugore abigenza aricyo ku mugabo we kuko umugore umugabo adatwara umubiri we n'umugore adatwara umubiri wo gutwarwa n'umugabo n'umugabo adatwara umubiri wo gutwarwa n'iki n'umugore umvise wepfo ngo kandi nimukimanikeretse hari musezeranye igihe kugira ngo mubone uburyo bwo gusenga kandi mwongere guhura vuba satana atabageragereshe urubari ry'imibiri yanyu none se urumva umugabo wese agira uwe mugore n'umugore wese agira uwe mugabo n'umwe umwe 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 badahuje iki ubwoko bw'igitsina none turi mubungire ibihe muri Kristo ni muri Kristo Yesu ni ku ijambo ry'Imana n'ubundi rivuga none barashaka ko umugabo agira uwe mugabo n'umugore agira uwe mugore kandi tukabishyigikira mu bisezeranye neza mu bikubiteho ibiganza niyo mpamvu Pawulo yandikira umugabo witwa Timoteyo mu Rwambere 5 yaramubwiye ngo nakagira umuntu yihutira kurambika ibiganza Timoteyo mvuga ko yamubwiye Pawulo Timoteyo Rwambere 5:10 5:14 rekamere 14 nico gituma nshaka ko abapfakazi rekadere 17 niho byumvikana abakuru bitorero batwara neza batekerezwa ko bakwiriye guhabwa icyubahiro incuro ebyiri batwara neza ariko cyane cyane abarushywa no kuvuga ijambo ry'Imana no kwigisha umvise abagomba guhabwa icyubahiro umvise ko bigomba kumera bose bahabwa icyubahiro ariko cyane cyane abarushywa no kwigisha kubwiriza ijambo ibi kubwiriza ijambo ry'Imana iyi niyo fondasiyo y'abantu bose ubona bari kwisiyana bagombye gusoma ijambo ry'Imana igize amahirwe rero ugahura n'ukwigisha ijambo ry'Imana neza atakugoreka ubuhanuzi guhanurwa n'ibiki byose nibwo biza bigera gute byuzuza ku cyanditswe ariko ibintu byose biba bituzuzanya n'iri jambo bitubake kuri iki cyanditswe biba ari ubuyobe na Kristo birimo gukora 18 kuko ibyanditswe bivuga ngo nugahambire umunwa w'inka ihonyora kandi ngo umukozi akwiriye guhembwa 19 nukemere ikirego ku mukuru hatariho abagabo babiri cyangwa batatu abakora ibyaha ubahanire mu maso ya bose kugira ngo abandi nabo batinye umvise ndakwihanangiriza imbere y'Imana na Yesu Kristo n'abamarayika batoranijwe kugira ngo witondere ibyo udacurwa umwe cyangwa ngo ugire ubwucurwa kibera nukihutire 22 nukihutire kugira uwo urambikaho ibiganza kandi nugafatanye n'ibyaha by'abandi ahubwo wirindire kuzajya kumurambika ibiganza umugabo ku mugabo umurambika ibiganza umugore ku mugore urumva imbere y'Imana uzaba udaciwe Imana izahita iguca none benshi rero bagiye kubikora kubwo gutinya kwica umuntu wa hehe w'inyuma kandi umugabo wacu uyu mugabo witwa Yesu yavuze mu iki Matayo mvuko yavuze Matayo ibice bya 10:28 mvuko Yesu yavuze 10:28 Yesu yaravuze ngo kandi nimuzatinya abica umubiri badashobora kwica ubugingo ahubwo mutinye ushobora kurimburira ubugingo n'umubiri muri gehinomu abari tugomba gutinya nuwo iki ngiki ni iki nyuma iki kizasubira mu butaka n'ubundi niho cyavuye none abantu bashaka none turimo gutinya dutinyishijwe hehe w'inyuma w'imbere agapfa nge sinzasezeranya abatinganye sinzanabashyigikira n'ubukwe bwabo sinzabujyamo ubwo rero niba bazagufunga cyangwa bakute nta kibazo mvuko ijambo rivuze yego tujye mu cyanditswe kandi tukigendere mu pana ku munwa
gatanu umutumwa bwiza ukobanitswe na mateye bice bitanu umurongo waho wa 9 umva ko wavuze wa 10 hahirwa barenganyirijwe gukiranuka kuko ubwami bwo mwijuru ari ubwabo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi babamora 12 muzanezerwe muzishime cyane kuko ingorano zanyu ari nyinshi mwijuru kuko ariko barenganije abahanuzi ba mbere abandi bari barenganyaga none turashaka kumera nk'abahanuzi bakera ariko tudakora ibyo bakera bagira gute bakoraga Yakobo 5:10 haravuze ngo abahanuzi bahamuye mu izina ry'umwami Imana mu bakore icyitegererezo cyo kurenganywa no kwihangana hanyuma rero nabwo byemewe umugabo ku mugabo umugore kuki ku mugore biranaga ari ubwenge bw'Imana no ubwenge bw'inyamaswa abantu Yakobo yarabivuze no ubwenge bw'isi no ubwenge bw'abadayimoni iriya na Kristo irimo kurwanya iki Kristo. Kuko Imana yaremye umugabo ariko imuremera niki? Umugore. Umugore umufasha umufasha cyangwa se umukwiriye. Tangiriro 2:18 kandi si Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha ugize gute? Umukwiriye. Nase umufasha umukwiriye urumva ari umugabo ku mugabo. Birumvikana n'umugore. Nta n'umugore. Ahubwo se umugabo ufite abagore barenze umwe. Barenze umwe. N'umutinganyi uri mu nzira nzima bose na numwe bose na numwe imbere y'Imana nawe uzajya mu ijuru yego ariko none ikizira cyane cyatumye Sodoma ni Gomora arimbuka n'umugabo ku mugabo n'umugore ku mugore birabyo nta mahano nta mahano noneho byajya kumbwa umuntu kumbwa no birakaze muvandimwe barasezerana ahubwo bari nuvuga ati iki giti cye kimbere umugabo iki giti kimbere umugore abandi baragura ibipupe by'abagore bakabitunga mu nzu zabo gora ruhanya mugora ratera stress mugore wapi biryo agahita agenda akagura igipupe umugore nawe akagenda akagura ikindi acome kare ku muriro kikabikorera uko ashaka nk'umugabo bibiri ivuga ngo iki rero kuri abo bantu ngibi mu baro si ibintu byose biranditswe byose bibaho tusomere Kuko buri kintu cyose uvuga ujya mu cyanditswe mu Bibiliya. Muvandimwe, nutayoborwa n'ijambo ry'Imana. Uzayoba n'umushumba azakuyobya waruze ngo ni umunyamwuka. Kuko hari indi myuka. Mu isi hari imyuka ibiri. Hari umwuka w'Imana hakaba n'umwuka w'iki? Wa Satani. Kandi iyo myuka yose ikorera mu bantu. Kigaragaza ko umuntu afite umwuka w'Imana n'imbuto nziza. Kigaragaza ko umuntu afite umwuka wa Satani n'imbuto mbi. Cyangwa se imirimo ya kamere. Hanyuma rero itangiriro. Baroma, rwandiko pona cy'Abaroma, igice cyaho cya 10 cya mbere. Umurongo duhere kuri 24. Nicyo cyatumye Imana ibareka ngo bakurikize ibyo imitima yabo irarikiye. Bakora ibiteye isoni, bononana imibiri yabo. Kuko baguraniye ukuri kw'Imana gukurikiza ibinyoma, bakaramya ibyaremwe, bakabikorera kubirutisha Imana ruremwa ari ishimwe iteka ryose. Amen. 26 rero umva kwavuze. Nicyo cyatumye Imana ibareka kugira ngo ibarekera kurarikira ibyonona ndetse bigeze ubwo abagore babo bakoresha imibiri yabo uburyo bunyuranye n'ubwo yaremewe abagore bakoresha imibiri yabo uburyo bunyuranye n'ubwo yaremewe ubuze nabwo cyumvise hanyuma ni 27 kandi n'abagabo nuko bareka kugirira abagore ibyo imibiri yabo yaremewe bashyushywa no kurarikirana abagabo bagirana n'abandi bagabo biteye isoni bituma mu mibiri yabo bagarirwa ingaruka mbi ikwiriye kuyoba kwabo kandi ubwo banze kumenya Imana nicyo cyatumye Imana ibareka ngo bagire imitima yabaye akahebwe bakora ibidakwiriye buzuye gukiranirwa kose n'ububi no kurarikira n'igomwa buzuye n'ishyari n'ubwicanyi n'intonganya n'ubugambanyi no gukina ku mubyimba no gusebaniriza mu byongorerano n'abatukana n'abanga Imana n'abanyagasuzuguro n'abirarira n'abahimba ibibi n'abatumvira ababyeyi n'indakurwa kwizima n'abava mu masezerano n'abadakunda babo n'inababarira nubwo bamenye iteka ry'Imana yuko abakora ibisa bityo bakwiriye gupfa uretse kubikora ubwabo gusa bashima n'abandi babikora Mwumvise uko babaye imitima yabaye iki akahe Imana irabareka ngo bakurikize ibyo imitima yabo igira gute irariki bituma mu mibiri yabo bagarirwa ingaruka mbi ikwiriye kuyoba kwabo babyumvise rero abagabo bagirana n'abandi bagabo ibiteye iki isoni ndetse n'abagore bareka
mbega abagabo reka gukorera abagore babo iby'imibiri yaremewe cyangwa se yagenewe bituma abagore bakoresha imibiri yabo buryo bunyuranye n'ubwo yaremewe bigurira ibipupe bikoreshereza ibindi bintu hanyuma abagabo nabo bashyushwa no kurarikirana umugabo ashyushwa no kurarikira mugenzi we nibwo butinganyi urimo kumva iyo ni umwuka wabaye iki muri abo bantu abantu bahinduka kahe hanyuma umuntu urimo Kristo Yesu ni yagambiriye gukora icyaha akumva umutima kijemo aragitekereje umwuka aramubwira ngo siga akaba arihana hanyuma iyo utumviye iryo jwi ryakubwiye birangira uromoye ukaba igihomora ukarangira rero yaba umutinganyi yaba ufite abagore barenze umwe nawe uzajya mu ijuru sijya utanga ijuru ariko mfite amategeko n'amabwiriza ku bajya mu ijuru kandi Yohana Yesu yarabivuze 8:32 Yesu abwira Abayuda bamwemeye ati nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba abigishwa banjye nyakuri kandi namwe muzamenya ukuri ukuri niko kuzaba batura none se ukuri ni iki ni Yesu ni ijambo ry'Imana Yohana 17:17 haravuze ngo ubereshe ukuri ijambo ryawe ni ryo kuri none se uranga ijambo ry'Imana uvuye muzajya mu ijuru ryanjye kandi Yesu uzakwakira yewe warirenzeho wikorera ibyitandukanye naryo uzarimbuka Rujina. Yeah. Umva kugira ngo uje mu ijuru amategeko n'amabwiriza biracu. Birahari. Wakabiri rw'Abakorino kurangira abakorino. Tere ngibi umuvandimwe. Yeah. Wakabiri rw'Abakorino bice byo bitanu. Abantu bashaka kumukurikiza amabwiriza n'amategeko. None igitabo bagiye kugikuraho. Kandi Yesu yabwiye Yohana ngo mbwirira aba bantu. Mbuzongeraho. Reka naryo ndisome mbone kugaruka hariya nari ngiye gusoma. Ngiri mu byeshuru hari igice cyanyu. Gice cya nyuma guhera ku murongo wa 18 mvuko Yesu yavuze 22:18 uwumva wese amagambo byeshuri Yohana 22:18 uwumva wese amagambo y'ubu buhanuzi bw'iki gitabo ndamuhamiriza ni nihagira umuntu uzongera kuri yo Imana izamwongeraho ibyago byanditswe muri iki gitabo muri iki gitabo 19 kandi nihagira umuntu ukura ku magambo y'igitabo cy'ubu bugingo Imana izamukura ku mugabane wa cya giti cy'ubugingo no kuwa rwa rurembo rwera byanditswe muri iki gitabo none se ko bagiye gukuramo ko bakuyemo ibitabo bakuyemo imirongo bakuyemo ibice urumva bakiri mu bwoko igitabo mu gitabo cy'ubugingo ahubwo ari numuvuga butumwe cyangwa se nimba ari umupase nimba ari iki sinzi sinizi wavuze ngo migaburo ryera ngo abantu banywaga vino banywaga inzoga ni ikinyoma kana ngafite hana bikura niba ari mu bakore no simbizi ni ikinyoma muvandimwe ni ikinyoma urumva irari ryabo niho riganisha kugira ngo abwire abantu ko kunywa inzoga atari cya kandi uzabumva benshi babivuga ko kunywa inzoga atari cya kandi koko ni icyaha ni icyaha ntabwo Imana yemera inzoga reka hari amategeko Imana yahaye Mose hari amategeko Imana yahaye Mose ntituzi ko ari 10 burya hariho n'andi yongerwaho y'imihango n'ibiki bikagera kuri 613 613 hanyuma yariki yakubira muri angahe mu 10 ayambere aba yagukunda uwiteka n'umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge n'umubiri n'ibyo ufite byose aya kabiri aza muri ryari ryitwa gukunda mugenzi wo kugera gute wikunda aza muri ayo ngayo nabunda angahe 5 agabanwa muri angahe mu 10 hanyuma rero hano Yesu ajya kugendera tubwiye ngo azatwoherereza iki umufasha n'umwuka wera uwo naza zenda kubyande kubya data abitumenyeje none ngo azatubwira nibyo atagize gute atatubwiye umwuka niba kubwira ngo kunywa inzoga nibyemewe hanyuma wo ukagenda ukavuga ngo nuko bitanditse ariko kunywa inzoga atari icyaha ubwo nyine ugahita wumva ko atari icyaha kandi mu by'ukuri biranditse hano muri bibiliya biranditse muri bibiliya nta mutambyi wemere kunywa iki inzoga nta mutambyi wemere kunywa vino kandi rebe hanyuma wenda ze kugaruka hano barewe muvandimwe ariko si ibyo byandikwe byose wabisomye ryari byigisha abantu Imana igiye kugutuma ibanza kuguhereza ibyo ushyira abantu ntabwo igutuma gutyo gusa yarakujurije Imana ndayishima bayigereje kandi acyashaka ikomeze igashyiramo urashaka ibindi birenze ku byo ngibyo ufite ndacyarakana ndagahinja iki nibwo gitangira rwose ubu nibwo gitangira ndashaka bari hasi yawe rwose nibwo nagahinja bari hasi yawe ikomeze bakuze Kuri wasanga bakomeye kundusha jyewe ndoroheje. Yego, 10 reka twumve umubare w'icumi umurongo w'8. Abatambyi babuzwa kunywa ibisindisha bagikora umurimo. Turi kuremo. Oya. Ndese ko bavanga inzoga si icya. Ese ibisindisha si iyo nzoga?
Siyo vino. So. Umunani. Uwiteka bwira Aroni ati ntukanywe vino cyangwa igisindisha kindi wowe n'abana bawe muri kumwe uko muzajya kwinjira mu ihema ry'ibonaniro mudapfa. Iryo ribabera itegeko ridakuka mu bihe byanyu byose mubona uko mutandukanya ibyera n'ibitari ibyera n'ibihumanya n'ibidahumanya mukigisha abisiramu amategeko yose Uwiteka yababwiriye abisirere mu kanwa ka Mose. Niba uri umusinzi uzabasha kubwira umuntu ko gusambana ari icyaha, kwambara ubusa ari icyaha, ari amamini mubona bambara, uzabimubwira ute se uri umusinzi? Ntabwo uzabasha gutandukanya iki icyera n'ikitari icyera? Burya uyu mugabo witwa Aroni Eri burya nicyo kibazo yagize Eri, kuko abwira Timoteyo yaramubwiye ngo uhereye none reka kunywa amazi gusa, amazi gusa, ahubwo ujye unywa n'iki? N'akavino. Kuko urwaragura cyangwa se kubwo urwara mu nda, ngo yarwaraga mu nda Timoteyo kuko urwaragura. Reka kunywa amazi. Ariko birumvikana ko yari yaranaziretse nyirango. Yewe yaranaziretse. None ahita ahubwo amubwira ati reka kunywa amazi gusa. Eh. Ariko arabihindura ahita avuga ati nyiri iki? Umwana muto. Eh. Natekereza nka nk'iki? Mwibwira nk'iki? Navuga nk'iki? Ariko maze gukura mva mu by'ubwana. Iryo ni ijambo yavuze rero buri ari umwana. Turebe hano mu Bakorinto mu rwa mbere 6:12. Byose ndabyemererwa nyamara ibingirira akamaro si byose. Byose ndabyemererwa ariko sinzategekwa n'ikintu cyose. Ibyo kurya n'iby'inda n'inda nayo ni ibyo kurya. Nyamara Imana izabitsemba byombi. Nuko rero umubiri si uwo gusambana, ahubwo umubiri ni uw'umwami. Kandi umwami nawe ni uw'umubiri. Umvise ko ibyo kurya ari iby'iki? Ari iby'inda. Ibwo ibyo kunywa byo ni iby'iki? Ni iby'inda. Urakoze. Imana izakora iki? Izabitsemba. None se wite ku mubiri wica uw'imbere? Oya. Hahita bikosora mu rwa kabiri cy'Abakorinto. Kane 16. Eh, mvuko yavuze Paulo. Paulo. Paulo yarakoze. Paulo mutamusomye neza ya. Wayo bukarangira ukatagangara ko na Petero yarabivuze. Yuko hari ibintu yanditse ariko abwirijwe n'ubwenge yahawe n'Imana. Ibyo abaswa bahindagurika, bagenda bahindagura bagoreka, bakizanira kurimbuka. Ibi ngibi ni byo kwitonerwa n'umwuka bisobanura. Cyangwa si ijambo rigasobanurwa n'irindi. Ntabuza kuzana intekerezo zawe. Ya. Rwa kabiri pana cha Bakorinto 4:16. Aravanga nicyo gituma tudacogora kandi nubwo umuntu wacu w'inyuma saza, umuntu wacu w'imbere ahora hinduka mushya uko bukeye, kuko kubabazwa kwacu kugihwaye ihwaye kwa kanya kanone kwiyongeranya kuturemera ubwiza bw'iteka ryose bukomeye. Natwe nitureba kubiboneka, ahubwo tureba kubitaboneka, kuko ibiboneka ari iby'igihe gito naho ibitaboneka bikaba iby'iteka ringahe? Ryose. Iby'iteka ryose. None se urumva niba ngiye gukira ndakira kuzaba inaha iteka ryose? Oya. Ndakira kuba inaha kanya gato. None se kuki nareba iby'iteka ryose nemerewe umuntu w'inyuma bose yashaka kwacaho nyine yishwe no kuba arwara mu nda, niba ari ryo gare nkacaho, niba bose adashobora kunyiza mu nda, urumva yakiza umuntu icyaha cy'iteka? Oya. Urupfu rw'iteka rumukiza? Oya. Ubwo rero uwo witwa Uwiteka ashobora kugukiza mu nda. Nzi ko Imana ikiza byose. Imana ishobora byose. Ikidashobora ni ugukora icyaha. Ni ukuvuga ngo nta mpamvu n'imwe wazana ngo nanyoye inzoga ngo kubwo bamuraganga yandangiyemo umuti ngo nagiye kunywa itabi kuko bandangiyemo nuza ngo nafashe urumogi mvangamo kugira ngo ngere Imana niba idashobora kugukiza ntabwo ari Imana. Wakurikiye ikindi kigirwamana ntabwo ari Imana. Iyo si Imana. Ni nk'aba bantu bazi ko Imana ishobora byose kubyagera ku byaha batangara rwose icyo rwose bimenye ko nanjye cyananiye ubwo nayo cyane. Oya. Wamenye indi mana. Hanyuma rero umva Paul ari amagambo yagiye avuga ariko aza kuyakosoza andi. Jumaho kubwe urwaragura umweho gake ariko wumvise none uko abihinduye. Arabihinduye. Umuntu wacu inyuma ubwo agira gute? Asaza. Uw'imbere ahinduka mushya. None si unywa inzoga nubwo waba ukiri umusore, uw'imbere ahinduka mushya cyangwa arasaza? Arasaza. Ahita anapfa. Agenda uri umurambo. Hanyuma rero uyu muntu ufite umugore baryamana ari umugore ku mugore, umugabo ku mugabo, umugabo ufite abagore barenze umwe, bose bari bakatishije urwandiko rubamanura. Byararangiye bararukatishije. Ubitike barayifite? Itike bamanura barayifite. Uno munsi rero bacyumvira ijambo ry'Imana, bacyumva ubutumwa bwiza, Imana irabinginga. Imana irabinginga kugira ngo bihane. Hanyuma nibihana Imana ibababarira. Utunga umugabo umwe, utunga umugore umwe, kandi binyuze mu mucyo. Yes. Umucyo. Kandi mubane mu mahoro. Amen. Yego. Ya, urakoze cyane. Ngira ngo tugeze ku musozo.
Imana ishimwe cyane ariko ndubishe ufite ibintu byinshi tuzagutumira wongera utuganirize. Nabura buhamya naburangije bari ko nabucagari urumva sinabihadangije. Ubwo ikindi gihe wenda twazasubukura. Twazasubukura. Ya. Okay rero Imana iguhe umugisha. Amen. Kandi nizera ko namwe muzakomeza gukora subscribe kugira ngo mukomeze kubona ibiganiro byiza. Muzanatwandikira mutubwire yuko mwafashijwe. Imana ibahe umugisha. Turabasezeranya kazagaruka. Imana ibashi ibahe umugisha. Reka tumusaba dusengere dusoze. Ye murakoze. Nomero zanjye za telefone ngendanwa mfite nomero ebyiri. Okay. Mfite nomero ebyiri. Zero 7 8 8 25 25 25. Ndetse na Tigo 0 7 2 8 8 25 25 25. Nanjye ndabashimiye. Imana ibahe umugisha. Nakagaruka. Reka dushime Imana yabanye natwe. Mwami turagushimiye, wagize neza kubana natwe, wakoze Mwami icyubahiro ni icyawe. Tugushimiye umwanya mwiza n'ijambo ryiza uduhaye Mwami. Uvuganye natwe ko igitambo cy'umunyabyari kizira ku Uwiteka, ariko gusenga k'umukiranutsi kunezeza. Kandi wavuze kwihisha ibicumuro byatazagubwa neza, ariko ubyatura kabireka zababarirwa. Aba bantu bose bazakurikira ijambo ryawe Mwami. Nyemerera uzabaye kwihaniritse, ubaye kwihanira kureka, kuko wavuze ngo twihane duhindukire ibyaha byacu bihanagurwe, ngo iminsi yo guhemburwa ibone kwizituruka ku Mwami Imana. Bahembure, kuko wavuze neza ko aricyo gituma umuntu usinziriye akwiriye kuzuka, agakanguka akazuka kugira ngo Kristo abone uko amumurikira. Murikira abantu bawe kubwo ijambo ryawe Mwami, rigere imitima yabo iriwe guhinduka ndetse no kwihanira kureka. Abari mu ntege nke bakure mu ntege nke, abarwayi bakize, umuntu wese abone ihumure kubwo ijambo ryawe. Turagushimiye, umuntu wese mushoboze Mwami kwita ku iherezo rye kuruta ibindi byose. Turagushimiye icyubahiro ni cyawe, mu izina rya Kristo Yesu. Amen. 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 Shalom, shalom.